Semado, noneho kurahinga mado? Ndahinga yewe mwana. Kurahinga? Mm. Ndabona utabizi ariko. Ndabizi. Wahinga gusumba gutya. None ugiye gutera uduki? Ibigori. Ibigori? Mm. Ndabona wewe wari sawa kabisa. Ese mbaje ngo turi mu kwezi kwa kangahe? Turi mu kwa kangahe nyine? Ko impeshi ibigori yashize. Impeshi ibigori batubwire mu bigori bazabitera mu kwa kangahe? Waba uzi mu kwa kangahe? Ibigori bazabitera mu kwa kane. Nawe ntazuzi. None ibigori bazabitera mu kwa mbere. Mu kwa mbere? Bavyandike muri commentaire batubwire igihe bazabaterera ibigori. Ariko noneho gajewe ko ndatera n'ibindi biri inyuma yanje byeze. Ariko ndabona umurima wawe ufite akajagari, urimo amateke, urimo isombe, urimo ibitoki. Ni ukubera ndi umuhinzi, wabonye isombe, ibigori, igisusa, amateke, ibitoki. Bereka igitoki hariya. Kiriya kireze, ngikiriya. Ngikiriya kireze, ngiki n'ikindi hano. Madarejeje, madarejeje. Ndejeje ni karibu iwanje. Ariko abanze batubwire ukwezi baza bahingamo ibigori. Ukwezi bahingamo ibigori mubyandike muri comment, n'ukwezi bahingamo ibishimbo, n'ukwezi bahingamo imyumbati, n'ukwezi bahingamo amateke, n'ukwezi batera ese igitoki bazakitera. Bazagitera naco igitoki. N'ukwezi bateramo igitoki. Izo zose bazandike muri comment. Hanyuma rero usanze ndi guhinga, umurima waje urabona ko ari mwiza. Nubwo bavuze ngo urimo akajagari. Ni mwiza cyane ariko ufite akajagari. Akajagari kiki? Harimo ibintu hafi n'amapapayi ko ndayarangiza ngariye. N'indimu ariko none niki kizera muri byose? Zose. Kubona ko ibigori bihabi. Reka mbaze abantu hano batahinze. Iki ni batubwire ngo iki ni igiki. Apana kuvuga ngo ikigori. Hari kundi bazavuga pare ikigori. Ikigori kitarera bakita ngo iki? Bacita iki muso? Ico bazacita umubeya. Yes. Uyu ni umuheko. Kaba ari igiheko ahubwo. Apana igiheko, umuheko. Uyu ni umuheko w'ikigori iyo butarera. Ibi ni ibibabi. Aya ni amashara. Udushara. Amashara. Iyo ikigori kigira amashara cyangwa inkoko. Udushara. Utu ni udushara. Iyo kitarera neza bazavuga ngo aya. Iyo ikigori kitarera bazavuga ngo bino biba bikiri bibisi. Iyo ceze biruma. Urabona ko hano birumye nuko bino bigori bitagize. Nuko wabivanze ni izo bigori impamvu biteze neza nuko wabivanze n'ibindi bintu. Erega ife ko duhinga byinshi. Gusa ko ndabona harimo isombe ryiza cyane. Batantega icera akaba ari cyo turya. Iri ni isombe. Mu minsi mike turarya imyumbati. Igitoki cyo kera ko turarya. Ngikiri inyuma yawe cyiza cyane, ngikiri igitoki. Mose reka nkubaze. Aya mateke. Iyo ushaka kuyakuramo imboga, imboga zayo babyita. Ndazikunda cyane. Igitiga. Aha. Hanyuma nakora ikindi kintu kubaza. Kino gisusa. Kicera mwiki. Igihaza. Narahinze. Warahinze. Umurimyi ararushe. Umurimyi zamubavye ariko arashoboye. Komeza. Ko ndabona ushoboye cyane. Ese ko ndatipura? Oya kurabagara. Ko ndabagara? Bazatipura umusozi. Bazatipura umusozi. Cyangwa ko ndakamba. Gukamba simbizi. Gukamba, gukamba ni ahantu haba heze, mwahasaruye. Noneho wamaraga ukaja gukamba. Kaja gukamba? Okay. Niko gukamba rero abatabizi. Hariho urumva hariho gutipura. Hariho gutipura. Hakabaho gutera, hakabaho kubagara igihuru cambe. Hariho gutipura. Hakabaho gutwika. Bya byatsi vuba. Ndabibona. Hakabaho gutera, hagakurikiraho kubagara igihuru cya mbere, sibyo? Hagakurikiraho kubagara igihuru cya kabiri, hakajaho habaho icya gatatu. Simbizi ga, ni wowe muhinzi. Nta cya gatatu, nta cya gatatu gihari. Urumva ni bibiri gusa. Habaho ibihuru bibiri, noneho warangizaga ukarindiraga ko ibigori bigira gute, bizamuka. Ariko habaho icya gatatu, baza bakoresha umupanga. Umupanga. Cyagiye ibigori nyine bihabije kwera, ukagira gute, ukagendaga utemuraga kugira ngo ibihuru bifatane. Noneho hakabaho kugira gute, hagakurikiraho kurya imyagi. Kurya imyagi kandi hakaziryoha. Hagakurikiraho kurya imyagi, hagakurikiraho kurya ibigori bibisi. Habanza utubeya, hagakurikiraga n'ibyeze, noneho ibigori bigatangira kugira gute, bigatangira kuma. Nasanze hano mu Barundi ho ntabwo bazajya imyagi, ahubwo baza basarura ibigori, imyagi bakayireka, bakayitereramo ibishimbo, ibishimbo bikazamukiraho. Baturushije ubwenge. Aya ntabwo bazi kuvuga ngo iyo baracyameze nka cya gihe cyo muri Edeni. Ibo ntibazi imbuto iryoshe mu murima ni umwagi. Ni umwagi. Iyo baza bayireka ikaguma ihagaze, ibishimbo noneho bikazamukiraho. None se- Ntibabishingira ibishimbo. Oya, dufate nimba ari nk'ahantu hatera ibishimbo, kuko ndakeka ko atari ahantu hose hera ibishimbo. Ahantu heraga ibishimbo, yaze kutubwira ababizi neza, ahantu heraga ibishimbo ni ahantu mu ndego, sibyo? Hasi atari ku musozi, cyangwa ku musozi niho heraga ibishimbo Oya, ku musozi ni imyumbati cyane, ariko mu mwonga wasanga hari ibirayi, ibishimbo, imiceri, ariko mu gishanga. Ariko ku misozi ni isombe cyane cyane bakazasanga. Hari ukundi bitaga mu bishanga ngo bahinze ibikongo. Ibikongo navyo ni ibiki? Simbizi, numvaga ngo ibikongo, ariko ibikongo ndakeka ko ari inani, ari ibigori byo mu bishanga nyine. Ibyo byose muze kubitubwira muri comment. Nashatse kuza hano kugira ngo tugire gute, twibukanye ibyo twahinga n'abana batabizi kugira ngo babimenye, batubwire ibikongo, kuko numvaga ngo yahinze igikongo, sibyo? Ngo yahinze ngo iheshi, ariko iheshi yo ni ibishimbo, ndibaza ni ibishimbo bahingaga mu ibishimbo. Yahinze iheshi, yahinze mu gahira. Ibyo byose ndabasaba ngo mubitubwire. Ndabizi ko byinshi mpampa kubivuga ntabimenya, ariko nanjye hariho byinshi nzi. Ukuza zose mpambabwira jewe ndabizi, hariho abatabizi, muze kubyandika muri comment kugira ngo babimenye, bagende badusobanurira akantu n'akandi. Mudusobanurire igikongo nicyo kihakiducanga, nimurangiza mudusobanurire n'igihe n'ukwezi bateramo ibigori, ukwezi bateramo ibishimbo, ukwezi bateramwo ibirayi aheraga ibirayi, n'ukwezi bateragamo imyumbati ahera imyumbati, n'ukwezi ese ni kihe kindi giterwa wa? Ni byinshi, ibijumba. Ibijumba nibyo birayi. Oya. Amateke, n'abahinga amateke mutubwire ukwezi kw'amateke. Nta ibijumba n'ibirayi ariko. Oyi, ubaye gute? Ibijumba n'ibirayi. Ahubwo ibijumba bijya bitukura. N'ibijumba. Njyewe ko ndavuga pare y'iwacu ntabwo twahingaga ibijumba, twahingaga ibirayi. Mwe mwari abakire. Mwari mukize. Kubera ibirayi ni byiza cyane. Ariko ukuntu twatuzanga. Kandi bakazamubirisha umutsima, ndabizi. Yo, ariko ibirayi je nabikundaga ku mutsima wa. Ariko kubirya byonyine byaragoranaga. Noneho rero izo maze kuvuga mvuze hafi 5, batubwire igihe babihingiraga, sibyo? Nibamara batubwire amezi ibigori byamaraga kugira ngo byere, batubwire amezi ibijumba byamaraga kugira ngo byere, batubwire amezi ibishimbo byamaraga kugira ngo byere, batubwire n'amezi amateke yamaraga. Ariko nzi ko amateke azatinda, nubwo yagaze aryoha ariko azatinda kwera. Batubwire n'amezi urutoki rwamaraga kugira ngo rwerege igitoki kugira ngo kibe nimba ari imineke, ariko ndibaza imineke bayishyiraga mu nzu kugira ngo ishe. None se nkubaza kandi kabazo, ibitoki byose bimera imineke cyangwa hari Ibigenewe imineke nyine. Ibitoki byose. Sinabaye mu bitoki cyane, ariko nje mba nibaza ko igitoki cyose ugitaritse Kiraneka. kiraneka. Ariko ntabwo kiza kiryoha nk'ica imineke nyine bwite. Okay, ahubwo nuko ibitora hariho igitoki cabugenewe, urabona nka kiriya. Nka kiriya kiri hariya gutya, ngikiriya. Kiriya gishobora kweramo imineke myiza iryoshe, ariko kino Iki ngiki. Iki gishobora kuba ari ico guteka gusa. Ari cyo guteka. Ari ico guteka. Noneho rero hakaba n'ikindi ceramwo twa tuneke dutoya. Kamera. Kamera. Naco urumva kiriya Atari tuba dukoresha ariko. Ah! Kamera. Hapana, pare imineke ya kamera ni bumwe buto buto baheza abana, kandi buriya Buza buryoha cane. buba bufite n'intungamubiri. Aho buriya ubundi buriya ntiwabuteka ngo buryohe mu nkono. Oyaye. Oya, ni ubw'imineke, bwagenewe imineke. Hanyuma ikindi baza kudusobanurira, nyuma yo kubaho ibigori bya goya, ni ibihe bindi byahabaga? Jewe ntabyo nzi, babitubwire muri commentaire. Rero nagaza numva ngo goya, nyuma yo kubaho ibigori bya goya habaga ibihe bindi? Icyo nacyo baze kubikugira gute, ukidusobanurira muri comment. Nimwe mpambwire abafana banje, nzi ko nkurikiranwa n'abantu benshi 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 b'imuhira iwacu, baze kutubwira muri comment ibigori nyuma ya goya ni ibihe bindi bigori byahabaga. Baze kutubwira n'ayo mezi twabajije y'ibiterwa twateraga, igihe byereraga. Hanyuma ikindi baza kudufasha kutubwira ni iki? Ikindi baza kudufasha kutubwira, kubera iki ibitoki byagira ahantu byera naho bitera? Icyo nacyo mukitubwira. Ikindi kandi, kubera iki imyembe iteraga iwacu? Ni ukubera nta mbuto zahabaga? Ni ukubera ntaki? Nacyo muze kukitubwira kuko ntitukiziho, mubitubwire. Uyu munsi nifuje kubazana mu murima kugira ngo muze kudusobanurira ibyo tutazi, kandi kugira ngo twibukanye guhinga. Guhinga ko murabona ko mbizi, mwabonye ko nobishobora, murabona ko nejeje isombe n'igitoki n'ibigori ni n'amapapayi. Kutaberetse ipapayi wa? Ipapayi riri kure. Papayi riri kure. Riri kure, riri hariya, ngiri iriya hirya, ngiri. Ariko murabona ko uyu murima umeze neza, urimo ibintu byose, urimo ibihingwa byose. Guys, naje kubakumbuza abantu b'iwacu, naje kubakumbuza iwacu. Uretse n'ab'iwacu n'abari mu bisagara ariko bafite amatongo Ruguru. Ruguru, muze mwibuka imuhira, tuje guhinga, dusubire twibukanye, tugende tunahinge kugira ngo ino twaje hadusange ibyo kurya, kuko byose biva ruguru, siko? Murabona ko ndibaza murabona ko nagiye ruguru, mubona ko ndi ruguru nagiye guhinga. Aha ni mu Minembwe guys. Ahantu hose uba uri ushobora gukereya akantu gatoya ko gukora, nimba ari uguhinga, nimba ufite ahantu ubaye ufite nk'agaparaseri, ukagira gute, ukagerageza guhinga kugira ngo twibuke gakondo y'iwacu, tunimbure mugani w'abavuga. Ese ni ukugira gute, tunasarure? Gusarura. Dusarure, yego, pana kwimbura. Dusarure, turye ibyo twahinze, turye ibyo tuzi iyo zavuye. Ndarusha.